ndamutse narabyaye umwana w'umuhungu, hari amagambo nibura namubwira ntarengeje iminota 15 tuganira. Kubera iki abagabo benshi, abasore benshi muri abakene? Kubera iki iyo ufashe ku mafaranga uhita ugira igitekerezo kimwe, aricyo uti ubu se ndaza kuyamaza ikira? Kubera iki akenshi gutekereza ku mafaranga bijyana no gushaka umugore cyangwa se umukobwa wo kuyasangira nawe? Nitwa Samuel Mugisha. Menya byinshi kubera mu isi wigiramo amasomo y'ubuzima. Iyo niyo ntego y'ibiganiro tukugezaho hano buri cyumweru. Niba wifuza kujya wiga amasomo y'ubuzima, kora subscribe nonaha. Niba utarayikora, ntuzajya uracikwa n'ibiganiro byacu byose tukugezaho mu gihe kizaza. Ikaze. Abasore benshi cyangwa se abagabo bakiri bato bazarinda bapfa ari abakene, atari uko amafaranga atajya agera mu mifuka yabo, ahubwo kubera ko babura discipline, kwifata ngo babashe kongera no guteza imbere duke umutwe babona. Twa tundi duke bakorera tujya hehe? Baduteza imbere ryari? Ntabwo uri umukene kubera ko utinjiza amafaranga cyangwa se utayakoraho cyangwa se adahagije. Uri umukene kubera ko upfusha ubusa kandi ugasesagura imbuto zawe, gutagaguzwa imbuto zawe ubona. Umaze imyaka myinshi urundanya udufaranga ngo urebe ko wabona igishoro, ko wabona amafaranga cyangwa se ubukode cyangwa se amafaranga yo kwishyura inzu ubamo cyangwa se yo kwishyura isomo ngo ubashe kwiga, amafaranga yo kuzabasha kubeshaho papa wawe neza ukubyara mu zabukuru, cyangwa se nanone umaze igihe urundanya amafaranga ngo urebe ko wavana mama wawe ukubyara mu nzira y'ubukene. Gusa n'uyu munsi nta kigenda, nta gatambwe utera. Kubera iki? Ntabwo ari inyatsi kudatera imbere kwawe, si uburozi bakuroze, ahubwo buri uko ukoze ku mafaranga niyo twaba duke. Igitekerezo cya mbere kikuzamo ni abagore, iraha, gusinda, gusesagura, kurara mu byumba bihenze bya hoteli, cyangwa se gushaka umugore umukobwa muyasangira. Buri gihe ufata ahazaza hawe ukahagurana iraha no kwishimisha by'akanya gato. Buri gihe ahazaza hawe uhashora mu rusimbi, mu kwishimisha by'agahe gato. Biba bisa naho utegereje igihe kimwe ahari amafaranga menshi azaturuka nko mu ijuru akikubita imbere yawe, ubundi ugakemura ibibazo byawe byose ufite, gusa ngufitiye amakuru atari meza. Bizaba gake, ndetse biba gake cyane, ahubwo ko byagenda gutyo. Kwizera byonyine ntabwo ariyo nzira nziza y'uburyo bakoreramo ubuzima. Ubuzima ni ugutegura, gupanga, plan, aho ni mu Cyongereza, cyangwa se plan mu Gifaransa. Ntekereza ko ari nayo mpamvu benshi muri mwe mwabaswe n'imikino y'amahirwe, ubucuruzi butemewe, inzira za bugufi zibaganisha ku bukire. Mushaka kugeraho mutavunitse, nyamara ukuri ni nta muntu ukira atavunitse. Kubona amafaranga birakorerwa. Nubasha kugeraho nk'umurabyo utanyuze mu nzira zagenwe, bizakubera umuvumo. Kugerayo vuba utabanje kwitoza gutekereza neza uburyo ibintu bikora, ngo wige kwifata, ubuzima bwo ubwabwo buzagucisha bugufi. Buzagucisha bugufi kuko biriya byose ubyiga uri gukorera ibyo ushaka kugeraho. Discipline ndetse n'imitekerereze ihamye ya nyayo. Uzabaza amakuru y'abariya bose batsindiye amafaranga muri loto, mu mikino y'amahirwe, cyangwa se batsindiye amafaranga menshi, cyangwa se bariya bayakura mu bucuruzi magendo. Uzababaze cyangwa se ubaze amakuru ngo ni bangahe babasha kuguma ku gasongero k'ubukungu iyo bakagezeho muri ubwo buryo. Aho ni urugero. Amafaranga yose uri gukorera nonaha arahagije ngo utangire urugendo rw'ubukire, arahagije ngo utegure, arahagije ngo utangire wizigamire, ndetse arahagije ngo ushore imari yunguka, arahagije ngo wubake ibitanyeganyezwa hano ku isi. Gusa bizagusaba kubaka imitekerereze ihambaye kandi no kwigenzura gukomeye cyane, self control. Bizagusaba gushyira ibibazo byose mu biganza byawe, ukumva ko ari ibyawe, ari wowe bireba. Bizagusaba kureba hirya ukajugunya abagore ndetse n'abakobwa b'amabuno manini n'amatayi meza akurura amaso, ukabarika bonyine, kandi ibyo bigakorwa nonaha. Bizagusaba guhanga amaso ukayafungura, uyahanga intego zawe, ubundi ukubaka ibyawe. Turi mu kwezi kwa gatandatu, ndagusaba ngo wicare hamwe ukore imibare. Nibura ukora imibare y'amafaranga watakaje binyuze mu mikino y'amahirwe cyangwa se abagore angana iki, abakobwa.
nushaka uwari uyu mwaka gusa. Numara gukora imibare, ndashaka ngo uyageranye n'ibitekerezo bibyara amafaranga watesha agaciro, bya bindi byose utitayeho. Yageranye n'ibikorwa by'ingirakamaro utashoyemo. Yageranye n'amadeni, amafaranga y'abandi ufite cyangwa se ibintu ufitiye abandi uyu munsi. Yageranye na bya bintu kimwe cyangwa se bibiri wasezeranyije mama wawe, bashiki bawe cyangwa se papa wawe. Uyu mwaka nakaguze moto, nakaguze ikibanza, nyamara uracyari hahandi. Uraza kubona ko umaze igihe ugaburira ibikurangaza, nyamara wicisha inzara igeno ryawe, ahazaza hawe ndetse n'umuryango. Niba amabere y'umugore arizo ntege nkeya zawe, ngaho basi kora ikintu cy'abagabo, shaka umugore uyatunge iwawe. Reba ko wabasha kuguma ku ntego zawe, ahari wabasha kubakana nawe ubuzima. Ni umugore wo ngomvuga. Naho ubuzima bw'igiciro gito burangwa no guhinduranya abagore umwe babiri, ubwo buzima bwo buri kugusubiza inyuma kandi buzahora bugusubiza inyuma. Uri gukura, uri gusaza ku buryo utakabaye ukomeza kubaho nk'umuswa. Urebye nawe wirebye kandi ubona ko uri umuntu w'ingirakamaro. Tangira ufate umwanya ushyire mu gaciro, tangira ukora ibikwiye. Shyira ku murongo ubuzima bwawe, ubwakire, ndaguhamiriza ko uzatera imbere. Urwo ni urwandiko nagire n'umwana wanjye w'umuhungu aba yaganira nanjye. Ni nuko turufunitse rero urw'uyu munsi. Hano tukugezaho ibiganiro by'ubwenge, inkuru zigezweho kandi amasomo y'ubuzima. Tumenya byinshi kubera mu isi. Niba tukiri kumwe wakunze iki kiganiro, manuka munsi y'video ukore subscribe niba utarayikora. Andika ijambo rigira riti duhereze ibindi. Nanjye ndashyiramo agatege dusheho kubaha ibiganiro byinshi nk'ibi ngibi by'ubwenge. Ntibibagirwe guhereza ikiganiro like, unagisangiza abandi, inshuti zawe nazo zunguka amasomo y'ubuzima ndetse duterane imbere. Nitwa Samuel Mugisha, ndabakunda mwebwe mushyigikira naho gutaha.